Izi nizo ngoma zacu natwe, sibyo? Izi ni nka fanfare, iyi iraturika kuko iyi nta muntu Oya, yifuza ugira amabya ahubwo si- yuzuye, aba afite iyi ibya rimwe. Ngiyi irusha fanfare kuvuga ko nta mukobwa wambabaje nka Nyiragasazi, ngo wapfanye igikona akabura umugabo. Nyiragasazi yaje kubura umugabo, ngo kubera igikona birambabaza, ayiyo ayiyo. Nkanjye niba mbasha kuvuza vuvuzela ebyiri se icyarimwe ku munwa umwe. Ko utabisabira Kiyovu yo? Ko icyo utavuga Kiyovu, ukavuga Kiyovu. APR na AS Kigali? Kiyovu baye igikombe ikakinaga. Umugore wanjye nta kipe agira afana, ashatse kuvuga ngo akunde ngo Gasogi aherutse kugura ishuka y'umukara n'umweru. Ndamubwira ati: "Reka reka, urayisubizayo." Ese ko umuntu yayiguze nawe yagiye, wagira ngo bigende bite? Ndamubwira ati: "Uzayitoroshesha aho hasi." Uri kumva, nta shuka y'umukara n'umweru njye nararamo.